genda rwandu nziza o umekama ibyiza bigutase rwanda byinshi cyane sinabivuga ngo mbirangize genda rwandu nziza o umekama byiza bigutase rwanda byinshi cyane sinabivuga ngo mbirangize fite imisozi ndeba asanga ubwiza bwawe ariko buhuruza abagenzi fite imisozi ndeba asanga ubwiza bwawe ariko buhuruza abagenzi genda rwandu nziza ubwiza bigutatse rwanda nibyinshi cyane sinabivuga ngo mbirangize genda rwandu nziza umekama ubwiza bigutatse rwanda nibyinshi cyane sinabivuga ngo mbirangize. Mumeze gute bantu banje, ndabakunda cyane. Abakurikiye Frere Online TV, gende petit frere wanyu ugarutse nkuko nayo basezeranyije. Tugiye gutangira kujya twigana amasomo y'umuziki. Nazanye gitari kugira ngo ntangire mbigishe. Ndifuza yuko mwazajya mukurikirana ibiganiro byinshi nzajya nyicishaho. Nubwo waba udakunda umuziki ariko uzageraho ubumenyi. Ikindi kandi nubwo waba ukunda bizagufasha cyane. Uzagenda ugira ubumenyi bwinshi butandukanye mu muziki. Harimo ibyo ugomba ushobora kumenya ku buryo wajya ugera no ku zindi gitari ukaba wabasha kumenya kuzikemura. Tuzatwigana mekanike yazo, kuzitunganya gitari, hari ikibazo cyagize cyo kuripeyaringa, tuzigana uburyo bwo kuyicuranga, tunigane n'uburyo bwo kumenya uburyo n'ibindi bicurangisho byinshi bitandukanye. Ndaje rero tugiye gutangira mbigisha kuri gitari acoustic. Ese gitari acoustic ubundi ko binasobanuye iki? Gitari acoustic niyo yingiyi. Hari n'izindi ziri gitari electric, ushobora kuba bibacanga electric, gitari acoustic, gitari electric. Ese electric ni izihe? Abandi ngo gitari acoustic ngo ziba ziri na electric. Nicyo ngira ngo mubanze mumenye mbere yuko tugira ibindi turebanira hamwe. Ijambo acoustic bivuze ibicurangisho byose bibasha kuvuga bitagombeye kubicomeka ku muriro. Bitagombera umuriro, imbaraga, ingufu z'umuriro nyine kugira ngo bibashe kuvuga. Nk'urugero, iyi gitari rero impamvu ari gitari acoustic ni uko ifitemo iki kintu, uru ruboro, uru nguru ni nk'urusanduku rutuma ibasha kuvuga, rutuma iyi midya ibasha kuvugiramo. Uru nguru muri kurubona. Noneho za zindi ziba zidafite ikintu cy'igisanduku ziba zivuga akajwi gakeya cyane, gakeya ku buryo n'uri kuyicuranga iyo abantu bamusakurije cyangwa iyo hari ibintu bimwegereye biri no gusamira nawe ubwe abatabasha kubyumva. Niyo mpamvu ziriya zindi wenda nka ziriya za solo na za bass ntabwo umuntu yabasha kubyumva neza ibyo biri gucuranga. Noneho iki kintu mwamaze kumenya umumaro wacyo. Igitari irimo ibice nka bitatu by'ingenzi. Hari iki gice cyaha hejuru, iki twakita bakita head, kitwa head umutwe. Hano bakita ijosi, hano hakaba igihimba bakita nka body. Tugiye kurebanira hamwe guhera kuri head, turebe ibice bigiye biri muri head.
ibice biri muri head murayibona nk'iyi ngi hano haba hariho marike ya iyi gitari iyi ni marike yayo mu ruganda ruba rwarayikoze akanaga sinye bashyiraho noneho hano niho imirya bayishirira bagahita bayizinga akanga aka kadufasha zinire garage zidufasha kuregera gitari kugira ngo tube twakumva yuko ifite ijwi dushaka y'imirya imirya tuwushyiramo tuzishyiramo hano tugahita tuwukurura hano tuwuregera turimo tuwurega paka igeze ku ijwi tuba dushaka ko igomba kugira none ikindi kandi navuga hano murabona sentire yanjye niho nayambikiye bako hari uburyo bwo kwishyira hano kuyambika hano hari n'uburyo bayambika hano nuko buro bayambika mitari ko gena yambitse hano ikindi kandi noneho nyuma y'i head hakurikiraho iki ngiki twakwita neck cyangwa ijosi kuri iyi neck ikintu kiba cyiriho ni nanga naho tugenda dufatira turimo ducuranga ikintu kiba kiriho rero ni frit ikintu cy'ambere kiriho ni frit frit ni ututunu tugiye turi hano muri kutubona tuno ututuzu tugiye dutandukanyijwe n'uyu murongo muri kutubona utungutu utu twitwa friti mu buryo bwa bongereza utu buruko duhinduye akazu wenda dufashe ku murya inotari bari hindutse nta kindi rigenda ritubwira nyine rigenda rihindura tugenda duhindura amanota inota nayo mfite mfashe ku murya hasi wumva afite aha nahangaha nahangaha kumanuka ukagera aha hepfo rero ibi ikindi kintu kiri kuri ikindi kintu utu tudutunu tw'umweru muri kubona noneho utu tuntu muri kutubona tw'umweru umumaro watwo nuko twitwa frit marker umumaro watwo nuko urangira abantu kugenda turangira umuntu uri gucuranga aho ahita afata nkubu ubu niba mfasha ahangaha nkahita mfata ahangaha nerekera ahangaha nkahita nerekera ahangaha mfata ahandi nyine bikwibutsa wenda niba nyeneye inota ryisumbuyeho kabiri mpita nsimbuka utuzu tubiri niba nyeneye inota ryisumbuyeho rimwe gusa mpita mfata akazu gakurikiyeho ibi ni ukuturangira nta kindi bimata hari na gitari muzajya mugenda mubona zitanadufite ntibikubuza gucuranga bisaba ko wowe uzirikana aho ibyo ukeneye gufata ugahita usimbuka ukabifata nta kindi ni ukuturangira ni ukudufasha kwihuta mu bikorwa turi gukora noneho ikindi kintu kiri kuri gitari nshaka ko mureba ni utu tuntu turi hano muri kutubona utu tudomo muri kutubona utungutu utungutu natwo murabona ko aho aka kadomo kari haba hari n'aka kamenyetso k'umweru icyo bimaze rero utu tudomo dufasha umuntu uri kwicuranga arimo abireba gutya kubera ko iyo uri kwicuranga wambaye sentire uhagaze ntabwo wabasha kureba hano hari ibi bintu utu tuntu tw'umuntu ntabwo ubasha kutubona ureba utu tudomo turi aha hejuru tugahita tukwibutsa ahari aka kadomo haba hanamaritse hano ahari aka haba hanamaritse hano kugira ngo murabibone noneho rero murabona impamvu nk'ahangaha muri kubibona uko kuri frit marker kuri utu tuntu muri kubona ko hano kuza ukagera hano ho hari tubiri murebe ahangaha hari tubiri kandi haje ari kamwe kamwe ibi ngibi cyo bisobanuye yuko iyo ugeze hano ni nk'aho utangiye iyindi gitari amanota ijwi watangiranye hano haruguru ubugeze ahandi ubugeze kuri indi nkaryo bishatse kuvuga ngo iyo ugeze hano muri aka ka 12 ubutangiye ayandi ni nk'aho utangiye ikindi gice nk'iki gishyashya hari na gitari zigira n'utundi twinshi ku buryo kuturuka hano kugira hano ubaze frit ubusanga ari 12 hari n'izindi gitari ziba zifite utundi tuntu twinshi kumanuka hano nanone ku buryo zagira nk'utundi 12 ariko biterwa na gitari nuko abayikoze n'ibyo bayigeneye cyane cyane nk'ingi ya acoustic ntabwo gukenera hano hepfo biba biri ngombwa cyane biba ku masoro hari n'amasoro aba atabigira byose cyangwa ku mabazi ariko si ko ari yose aba bifite twagiye rero kuri iyi body iki gice cya body gifite utuntu ushaka kubanza kubereka reka duhere nk'aha ngaha
aka kantu iki ngiki rero kuri iki iki ngiki kiki zero naho ijwi risohokera ijwi igitari iryimirya nyine naho ijwi nyine ryumvikanira risohokera noneho akangaka bakita bridge muri kukabona akangaka ni bridge akangaka niko imirya ibikwegeyeho umurya ufungura hano washaka kuhindura ukawushyiraho ukawurega nta kibazo akangaka nicyo kamaze ni yako imirya ibikurikiye biregeyeho ikindi kandi reka turebe nk'akangaka akangaka muri kukabona neza ndakeka muri kukabona neza kuri kamera nayegereje akangaka n'utuntu dutatu dutandukanye hano nahajya nacomekwa umugozi w'umuriro wa gitari bisanzwe ufite umutwe bene nk'uyu nguyu ucomekwa muhamo muri kubibona hano rero ushobora kwenda utabonye kubona bene uyu mutwe nk'u wajyamo hano wenda ukaba ufite nk'uwa mikoro usanzwe hano nicyo bishatse kuvuga bene wa ya migozi isanzwe ijya muri mikoro wacomeka hano ikavuga nta kibazo muri kubibona muri make ifite imyanya ibiri wacomekamo bite n'umugozi ufite ushaka ikindi kandi kantu ka gatatu ni akangaka akangaka nk'uko mubibona ufukanda hano ukagafungura aka harimo ibuye rya gitari muri kubibona iri ni ibuye iri buye rero rifasha gitari kuba yakora nka amasensa yayo kugira ngo abashe gukurura umuriro nyine sensa za gitari zifata amajwi zirimo hano imbere ziba zirimo hano imbere kugira ngo zibashe gukora bisaba ko haba harimo ibuye kandi ririmo umuriro ikindi gice kindi cya gitari ni akangaka muri kukabona ndakeka muri kukabona neza akangaka muri kubona utuntu tumeze nk'utuvorime ni equalizer cyangwa equalizer muri kutubona utungutu dufasha kugenda uregera uburyo gitari yawe iri kuvuga uregera ijwi igenda urigorora ushobora gushyiramo base ukawagira ahandi ugabanya nk'ubungubu ahangaha muri kubona ni muri base ahanzi ni base ziri hejuru ayangaya ahandi muri ya mirya iri hasi ubushaka kuregera uburyo irangurura ushaka ko wenda akabaze kaba gakeya imiryo hasi ari myinshi bikoranwa gutya wabishaka iyindi wayigabanya nayo yo hasi uburyo isakuzamo ubishatse wahindura uburyo uri gukora ekwalizeri ushobora kubikoranwa gutya hano hari uburyo wabigenza ukabacuranga wenda hakumvikana nk'aho inyindi iri mu rubaze cyangwa baze ukayigabanya ukayishyira mu mahayi yayo ikindi kandi muri kubona ututuntu iyi ngiyi ni main volume yayo bumba ndi kuyonje mba nyongereye mba ngabanyije volume uragabanya nahangaho ubikontrolera ikindi kandi akangaka aka kabuto kayo reba ndagakanze ndagacana reba ihise yaka akangaka kadufasha kuregera gitari murabona iyo nkozeho ihita imbwira umuryango nkozeho uwo ari wo igahita inambwira niba uregeye cyangwa utaregeye muri kubibona iyo bicanye iri tara ry'icyatsi ricanye muri kubibona riri ry'icyatsi iri ry'icyatsi ryahangaha rya hagati iyo ricanye umurya uburyo uregeye neza ugenda uregera neza ku buryo iri tara ry'icyatsi ricana ikindi kandi akangaka ka gatatu ka note akangaka iyo ugacanye iyo ugakanzeho ukora ku noti igahita iyi gitari ikubwira inota ukoze hirya riryo bishatse kuvuga ko iyi gitari ifite uburyo yoroherezamo umuntu haba mu kuyiregera haba mu kuba umuntu yabasha kumenya amanota ari gukoreramo yaba ndetse no kuregera uburyo ekwarayiza mu buryo bwa ekwarayiza ndumva iyi gitari ibice byayo tuyibonye iyi body muri kubibona hano naho dushyirira umugozi
wa sentire wo kwambara sentire ngiyi ndumva ibi bice byawe tubibonye ubutaha ntabwo ibi ngibi mba nigishije ntabwo mba nzagaruka mbisubiramo tuzaza turebanira hamwe ayandi masomo mashyashya tugenda dukomeza ndifuza ko mwakanda subscribe mugakanda share na comment mukazajya munambira topic nzajya nzanaho mu masomo y'umuziki umunsi ku munsi nzajya ngenda nzana episode nyinshi zitandukanye reka rero sore zahangaha ndabakunda cyane Imana ibahe umugisha abakurikiye Frere Online TV Imana ibahe umugisha na hejo nzagaruka mukande subscribe kugira ngo ibiganiro bizajye bibacika umuntu wese azajya agenda agira ubumenyi buhagije ku muziki ndabakunda cyane Imana ibahe umugisha.